Munyemerere nsubize umuntu wambajije. Itandukaniro riri hagati y'ubwenge n'ubumenyi. Umugani abantu benshi bakunze kubyitiranya. Ni irihe tandukaniro riri hagati y'ubwenge n'ubumenyi? Reka mbivuge mu ncamake ku buryo buri wese ahita yumva ahantu bitandukaniye mu buryo bworoshye cyane. Ubwenge n'ubumenyi. Buri muntu wese afite ubwenge, ariko abantu bakagira ubumenyi butandukanye. Ubundi ubwenge nibwo bita mu ndimi z'amahanga wisdom cyangwa se intelligent. Hanyuma ubumenyi bakabwita skills cyangwa se knowledge. Ubwenge n'ubumenyi bifitanye isano, ariko ubwayo n'ayo magambo yombi ntabwo ahuje inyito. Ikigaragaza ko nubwo bifitanye isano, bifite naho bitandukanira. Ari inkoranya isobanura ubwenge cyangwa se wisdom ko ari ubushobozi bwo gushishoza ukamenya icyiza cyangwa se ukuri. Ku rundi ruhande, ubumenyi cyangwa se knowledge ni amakuru umuntu yunguka ayakuye ku byo akora, ku byo atekereza, ku nshuti ze, mu biganiro runaka n'ibindi bitandukanye. Hari inyandiko rero zibihuza zikavuga ko umuntu ashobora kugira ubwenge buhagije, ariko wenda nta bumenyi buhagije afite, cyangwa se akagira ubumenyi buhagije ariko nta bwenge buhagije afite. Byose rero biruzuzanya, kimwe n'uko byunganirana. Urugero rw'aho umuntu ashobora kugira ubumenyi ariko wenda atari nk'umunyabwenge. Umuntu ashobora kumenya uko bakoresha imbunda. Ibyo ngibyo n'ubumenyi. Ubwenge ni ukumenya igihe cyo kuyikoresha n'ingaruka byatera. Aho ngaho ushyizemo ubwenge. Ariko byose ni ingenzi kugira ubwenge n'ubumenyi. Abizera Imana bavuga ko ubwenge ari impano iva ku Mana, kandi bakavuga ko ubwenge ari impano ituruka kuri kamere. Muri make kumenya gusoma n'ubumenyi. Ariko gusobanukirwa no gushyira mu ngiro ibyo wasomye, ibyo byo bigasaba ubwenge. Kumenya gukora ikintu runaka n'ubumenyi. Kukibyaza umusaruro bigasaba ubwenge. Akenshi hari abantu baba ari nk'inzobere mu mibare cyangwa se mu bugenge, cyangwa se ugasanga umuntu ni inzobere mu bijyanye na filozofiya, ni inzobere muri psychology, ni inzobere mu butabire. Abo bantu akenshi hari igihe aribo dufata nk'aho aribo banyabwenge, ariko nyamara ntabwo ari byo. Hari abandi baba barateye imbere wenda mu bucuruzi, cyangwa se ugasanga umuntu yateye imbere mu mukino runaka, ni umuhanga mu gukina umupira w'amaguru, ariko wenda bakaba bataragize amahirwe yo kujya mu ishuri. Nabo wenda bagafatwa nk'aho atari abanyabwenge, ariko nabyo ntabwo ari byo. Ubwenge ni igipimo cyangwa se ikintu kidufasha mu mitekerereze yacu yo mu buzima busanzwe. Ubwenge kandi n'ubushobozi umuntu wese agira bwo gusobanukirwa ikintu runaka, kwitwararika, gutekereza, gukemura ibibazo, guhanga udushya, kugira intego, gukoresha amarangamutima yawe n'ibindi. Buri muntu wese rero arabuvukana. Iyo umwana avutse nta muntu umwigisha uko bafata ibere bonka. Ni ibintu avuka azi, akavuka ahita asimbukira ibere rya nyina. Ikaba n'intwaro idufasha kwiga cyangwa se kugira ikindi kintu tumenye. Ndavuga ubwenge. Naho ubumenyi ni ibintu twiga cyangwa se tumenya mu gihe twabyize. Urugero, umuntu umwe ashobora kugira ubumenyi mu mategeko, undi akagira ubumenyi mu mibare, undi akagira ubumenyi mu bucuruzi, undi akagira ubumenyi mu gukina umupira w'amaguru, undi akagira ubumenyi mu itangazamakuru. Abo bantu bose bafite ubwenge, ariko bakagira ubumenyi butandukanye. Aha niho benshi rero tugira urujijo. Ushobora kwibaza uti, ese nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru aba ari umunyabwenge kimwe n'inzobere muri fizike, cyangwa se inzobere mu butabire, cyangwa se inzobere mu mibare? Ahangaha igihari ni uko bose ni abanyabwenge, ahubwo bafite ubumenyi butandukanye. Aba bantu bose icyo bahuriyeho ni ubwenge, hanyuma bakagira ubumenyi mu bintu bitandukanye. Nufata aba bantu bose ukabicaza mu kizamini cy'ubugenge, wawundi ufite ubumenyi mu bugenge azatsinda ku kigereranyo cyo hejuru. Noneho nubafata ukabajyana mu itangazamakuru, ufite ubumenyi mu itangazamakuru azatsinda. Nubajyana mu kibuga cy'umupira w'amaguru, nta kabuza wawundi ufite ubumenyi mu mupira w'amaguru azatsinda ku kigero cyo hejuru. Nubafata ukabajyana mu bucuruzi,
wa wundi ufite ubumenyi mu bucuruzi azabanikira bumirwe hatitawe ku nzobere ku mibare inzobere mu bugenge cyangwa se mu butabire bose bafite ubwenge ariko bakagira ubumenyi butandukanye ikindi gishoboka no kumuntu ashobora kuba wenda umunyabumenyi mu ngeri zitandukanye urugero umuntu ashobora kuba ari inzobere mu mibare ariko akaba no muhanga mu gukina umupira cyangwa se akaba umuhanga mu gushushanya akaba umuhanga mu kuririmba urumva ni inzobere mu bintu byinshi afite ubumenyi mu ngeri zitandukanye ariko ubwenge bwo ni bwa bundi bumufasha kubona ubwo bumenyi hanije ushobora kwiga ikintu bikarangira kukigiramo ubumenyi byanze neza neza ugasanga imibare yaranze burundu ariko wajya mu kindi ukakigiramo ubumenyi mu buryo buhambaye abantu bakagutangarira naho ngaho n'abahanga bahera n'inzobere bagahera kuri iyo ngingo bakavuga ko kujya mu bintu ubona kunze ari byo byiza cyane kubera ko iyo bikunze no kubigiramo ubumenyi biroroha no kubikora bikoroha kandi bikagira n'akamaro ubwenge rero budufasha kunguka ubumenyi runaka byombi ni magirirane biruzuzanya ku kigereranyo runaka bikanagira n'ibyo bitandukaniho ku kigereranyo runaka muri make ubumenyi busaba kwiga ibintu bitandukanye kugira ngo bimenye bakura ayo makuru hirya no hino ukayamenya ajyanye n'ibintu runaka ushaka kumenya nyine cyangwa se ukabimenyera mu bunararibonye ugenda uhura nabwo ubwo n'ubumenyi bigasaba ubwenge rero kugira ngo umenye ubwo bumenyi runaka mu gihe ubwenge bwo ari ubushobozi bwo gukoresha ubwo bumenyi ufite buri wese akaba avukana ubwo bushobozi ariko ku rugero wenda rutangana kuba umuntu adafite ubumenyi mu kintu runaka ntibivuze ko adafite ubwenge bwamufasha gukemura ibibazo bitandukanye cyangwa se adafite ubwenge bwatuma amenya ikindi kintu no kuvuga ko ushobora kuba udafite ubumenyi mu itangazamakuru ariko ushobora kugira ubumenyi mu bucuruzi ushobora kugira ubumenyi mu mupira w'amaguru ufite ubwenge ariko ubwo bwenge bwawe ubukoresha wenda mu kubyaza umusaruro bumwe mu bumenyi butandukanye n'ubwo mugenzi wawe azi ntabwo rero kugira ubumenyi runaka aricyo gisobanura igipimo cy'ubwenge. No. Ntabwo aricyo gisobanura igipimo cy'ubwenge. Ubumenyi ni bwiza ariko muri iki gihe n'ubumenyi bugenda buhindagurika rimwe na rimwe bukanatakaza agaciro. Ahanini bishingiye ku ikoranabuhanga rihora rihindagura ibintu. Umuntu wari ufite ubumenyi mu gukoresha ya mashini yandikisha intoki iriya bajyaga bakanda bwagiye butakaza agaciro kubera ko haje za mudasobwa ubumenyi wari ufite mu buhinzi bugenda butakaza agaciro uko hagenda haduka imodoka n'ibimasa bihinga ubumenyi buraza bukanagenda rimwe na rimwe n'ibyo uzi bigasaba guhozaho mu kubikoresha uzarebe nk'umuntu wize gutwara ikinyabiziga iyo aramutse ahagaritse gukomeza gutwara ikinyabiziga bishobora kugera ku rwego yibagirwa bimwe mu byo yahoze azi muri make ubumenyi bwunganirwa n'imyitozo ihoraho ariko ubwenge bwo umuntu arabuhorana mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubwenge bujyana n'ibyaduka byose ariko ubumenyi bushobora gusigara bitewe n'ikintu runaka cyadutse ubumenyi ni ukumenya ibintu runaka ushingiye ku bimenyetso bifatika mu gihe ubwenge ari ukugufasha gushyira mu bikorwa ubwo bumenyi ufite no gutuma bigenda neza ubumenyi bushobora kuba bungana ku bantu batandukanye ariko ku bwenge buri wese ni ku giti cye ubumenyi busaba ubunararibonye amahugurwa ibitabo imyitozo ibikoresho ariko ubwenge bwe buri wese arabuvukana binyuze mu turemangingo muri make n'umwimerere wa buri wese hanyuma ubwenge ni ugukora ikintu cyiza mu buryo bwa nyabwo utiriwe ubaza uwo ari we wese ngo akwereke uko bikorwa uburyo utekereza ko ari ubwanya bwo ukabikora gutyo ubwo uri gukoresha ubwenge bwawe n'ikigereranyo cyabwo mu gihe ubumenyi busaba kubaza uko bikorwa kugira ngo bikorwe neza iyo hajemo kubaza uko bikorwa biba byabaye ubumenyi iyo uri kubikora mu buryo bwawe wirwanaho uri gukoresha ubwenge bwawe ubumenyi busaba kwiga ikintu kugira ngo umenye uko gikora mu gihe ubwenge ugikora uko ubushobozi bwawe mu by'ubwenge bo biguha ibyo nababwiraga konka k'umwana n'ubwenge kuba umwana yavuka agahita ajya konka n'ubwenge avukana nta muntu umwigisha konka ariko kumenya gukama amashereka ukayapfunyika ukaza kuyaha umwana ubwo ni ubumenyi kurya imbuto n'ubwenge kuba wabona imbuto hariya ukarya n'ubwenge
ariko kumenya uburyo bazikoramo ji n'ubumenyi. Gutamira n'ubwenge. Ubwenge umuntu wese avuka nabwo kwirwana. Inyamaswa cyangwa se itungo runaka ryavuka rigahita rimenya gutamira. N'ubwenge umuntu avuka nabwo kwirwanaho. Ariko kumenya uburyo uvangavanga ibyo kurya ukabiteka ubwo n'ubumenyi. Kota izuba n'ubwenge. Ariko kumenya kuri byaza amashanyarazi n'ubumenyi. Nibyabindi nigeze kwabwira ko uramutse uhaye nk'inyende imineke 10 n'amafaranga 10,000 inyende yakwifatira imineke ikarya aho ngaho ikoresheje ubwenge bwayo. Ariko yaba ifite ubumenyi ku mafaranga yakwifatira amafaranga ikajya kugura imineke myinshi kurusha iyo ngiyo 10 wari wayihaye aho ngaho yabikoresheje ubumenyi. Muri make ubwenge butuma ukoresha ubumenyi ufite mu buryo buboneye. Ya hanyuma ubwenge umuntu yabwita burya umwami w'ubumenyi niba ariko nabivuga. Hanyuma ubumenyi bukaba umugaragu w'ubwenge. Ariko byombi bikuzuzanye. Ubumenyi ni nk'imodoka ariko ubwenge ni essence ituma imodoka ibasha kugenda. Ubwenge rero buravukanwa ubumenyi bukigwa. Ubwenge ni umwihariko w'umuntu ku giti cye. Ubumenyi ni rusange mu bantu batandukanye. Ubwenge ntibusaba imyitozo. Ubumenyi busaba imyitozo ihoraho. Ubwenge butuma ukemura ikibazo. Ubumenyi butuma usobanukirwa ikibazo icyo ari cyo. Ubwenge ni ubushobozi bw'ubwonko bwo kwiga ibintu bishya no kwirwanaho. Mu gihe ubumenyi ari byo wize nyine bizagufasha kwirwanaho. Ubwenge nanone bugapimwa hifashishijwe igipimo cy'ubwenge mu gupima ubwenge bwa muntu. Icyo rwose twaranakirebye. Ikizwi muri iki gihe ni icyitwa IQ. Intelligence Quotient. Aho bafata icyitwa mental age bakagabanya icyitwa chronological age nyuma bakaza gukuba ijana. Iyo niyo formula yo kumenya igipimo cy'ubwenge bw'umuntu. Muri make mental age ni imyaka ibarwa hagendewe ku ngano uriho mu mitekerereze cyangwa se mu bikorwa byawe ndetse hakarebwa n'ingano y'abantu muri mu kigero kimwe cy'imyaka. Naho chronological age iyo ni imyaka umuntu aba amaze avutse nk'uko dusanzwe tubikora. Iyo uri kuvuga igihe umaze ku isi. Mental age rero ushobora kwibaza ngo imenyekane ite. Imenyekana hifashishijwe inzobere mu mitekerereze ya muntu. Aho bafata umuntu bakamubaza ibibazo runaka kurikijwe ingano y'imyaka asanzwe afite. Bakaza kumenya igipimo cye cy'imyaka mu bijyanye n'imitekerereze. Nyuma rero yo kumenya mental age yifashishwa mu gupima ubwenge bwa muntu nk'uko twabibonye. Ufata iyo mental age kagabanya imyaka y'umuntu. Reka tuvuge yuko barebyo wenda mental age yange bagasanga wenda mu bwonko mfite imyaka 100 mu bijyanye n'imitekerereze. Icyo gihe barafata iyo myaka 100 bagabanya imyaka yange nibarangiza bakube 100. Iyo niyo formula. Barafata imyaka yange mu bijyanye n'imitekerereze bakurikije ibizamini bambaza cyangwa se bakurikije ibibazo bambaza hanyuma bagabanya imyaka yange nsanganywe ukurikije igihe navukiye nibarangiza bakuba 100. Umubare bari bubone rero niwo IQ yange. Nicyo gipimo cy'ubwenge cyane. Iki gipimo cy'ubwenge rero bavuga ko umuntu usanzwe urugero uriya ukora cyangwa se wiga byamutwaye umwanya munini ari nacyo cyicira abatuye isi hafi ya bose barimo aba afite hagati ya 70 na 20. Naho abantu bamwe akenshi baba batanashobora kwiga cyangwa se ugasanga no kugenda byaranze. Muri make hari nk'ibice by'umubiri byanze gukomera cyangwa se gukora. Harimo wenda n'abafite nk'ubumuga runaka bo baba bari hasi ya 70. Hanyuma abafite hejuru 120 kugeza ku 130 aba ni abanyabwenge bo hejuru ariko mu buryo budakabije. Naho hakaza abandi rero bari hejuru 130 bo ni abanyabwenge bakabije cyane ari nacyo cyiciri dusangamo abantu bakoze ibintu bihambaye mwese. Ubumenyi bwo bupimwa hifashishijwe ikizamini runaka kijyanye n'ubumenyi wize. Muri make gupima ubwenge biragoye nta nubwo binasobanutse neza ariko gupima ubumenyi biroroshye. Icyo utazi ntabwo bukizi nyine ni ikizamini gusaba guha bari kureba niba uzi ibyo wigishijwe. Gukuza no gukarishya ubwenge ntabwo bipfa gushoboka ariko ubumenyi bwo wabutyaza rwose. Wabutyaza wabuzamura binyuze mu kwiga n'imyitozo ukora. Ubwenge ushobora kububona no mu bindi binyabuzima nk'inyamaswa, ibimera nk'ibiti burya bigira ubwenge, amazi agira ubwenge,
ibyo nabyo umuntu yazabigera ko wenda mu buryo bwabo ubutaka burya waruzi ko nabwo bugira ubwenge nibindi burya imikorere y'ubutaka kamere y'amazi yihishemo ubwenge buhambaye kamere y'ikirere nibindi bitangaje byihishemo ubwenge buhambaye ni kuvuga mu bidukikije byose harimo ubwenge byose bigira ubwenge ariko ntabwo ariko byose bigira ubumenyi ni imashini zishobora kugira ubwenge urugero nk'amarobo ubwo ubwenge bw'imashini babwita artificial intelligence ni ubwenge bwo gukorana ya ubwenge butari kamere mu gihe ubumenyi ubwo uba mu bintu runaka burya ibitabo bibamo ubumenyi ushobora kugira ubumenyi mu by'iyobokamana ubikesheje bibiliya ubumenyi mu by'ubwubatsi n'ibindi bitandukanye hari n'inyandiko zivuga ko iyo byiswe gusangira no kwigisha biba byageze mu bumenyi bitakira ubwenge muri make ntabwo dusangiza abandi ubwenge ahubwo tubasangiza ubumenyi runaka